baby. Hey, subscribe to my YouTube channel, Boss Kaputura. Yes, one more time, ladies and gentlemen, nizere ko mumeze neza mwebwe muhoza mu mahitamo yanyu gukurikira Boss Kabutura umunsi ku munsi. Yes, nyuma y'amasaha rero yageraga kuri 28 ndetse no kuzamura indirimbo Jugumila y'uwitwa DJ Philipita, Chris Easy ndetse na Kevin Kade ikuwe ku rubuga rwa YouTube. Kuri ubu ngubu yamaze rwose kugarurwa ku rubuga rwa YouTube kuri channel y'uwitwa Chris Easy n'ubundi yari yaprodinzweho mbere. Junior Giti ureberera inyungu z'umuhanzi Chris Easy yatangaje ko iyi ndirimbo yari yasibwe n'umunyeshuri wiga mu mwaka wa 6 w'amashuri yisumbuye ndetse witegura gukora ikizamini cya leta. Mu butumwa Junior Giti yashyize ku rukuta rwe rwa Instagram yatangaje ko indirimbo yamaze kugaruka kuri YouTube, yemeza ko ibyababayeho nabyo ngo ari isomo. Ati nyuma y'amasaha menshi itari kuri YouTube, Jugumila yagarutse. Inzira ya muzika ni ndende, ubu ni uburambe mu bundi. N'ubwa mbere najya kurega umuntu nkabura aho mpera pe. Uyu musore ni umunyeshuri mu mwaka wa 6 w'amashuri yisumbuye. Yakomeje avuga ko bigoye kujya mu nkiko ugiye kurega umwana nk'uyu w'umunyeshuri, by'umwihariko witegura gukora ikizamini cya leta. Ahamya ko kumutahura rwose ngo ari ibintu byabagoye cyane. Ati biragoye kujyana mu nkiko umukandida utegereje gukora ikizamini cya leta, gusa uno muhungu yadukozemo akazi. Twamaze amasaha menshi ntacyo dufite tubwira abanyarwanda. Abandi rero bagahamya yuko nyine ngo ibingibi ari za pranka z'abahanzi nyine bakora kugira ngo indirimbo nigaruka irusheho kongera kuvuduka ihite igera ku ntego baba bifuza. We never know. Stay in touch. Amakuru yo arakizukira. Ladies and gentlemen, broadcasting live with more than just music. Boss Kabutura. Stay in touch. Hey, baby. Hey, subscribe to my YouTube channel, Boss Kaputura. Yo, ladies and gentlemen, you are listening to your bombastic radio station. ladies and gentlemen, are you ready? Boss Kabutura.